Umuraho kumenya. Bakunzi b'ibiganiro umuraho kumenya, mbanje kubasuhuza. Aho uri hose ndakwiyegereje. Umunsi tugiye kuganira mu nsanganyamatsiko nziza igira iti kuvumbura impano wifitemo. Umuntu ni ikiremwa gitangaje kandi gihuje ibindi biremwa byose. Turebye ibyo mwene muntu yagezeho, usanga gusobanukirwa n'ibyo umuntu ashoboye, mbese kumenya ubushobozi bw'umuntu byaba ari ihurizo rikomeye. Gusa nubwo bimeze bityo, nubwo ureba inyanja y'ibikuzengurutse byose ukabona nta ruhare wabigizemo namba, ugasanga byarakozwe n'abandi, mbese byose byararemwe n'abandi, ariko nawe hari ubushobozi ufite, ubushobozi bwinshi bwihishe muri wowe, kandi uramutse ubyemeye wabukoresha. Muri wowe harimo ubwenge watangaza tugatangara, muri wowe wifitemo impano kuko mu w'agaciro nawe urimo. Umugambi w'iki kiganiro ni ugufashanya kuvumbura impano wifitemo, impano nifitemo, impano twifitemo, impano zagira impact nziza kuri sosiyete tubarizwamo. Ni ukumenya gufatikanya ku buryo twakuraho imbogamizi zituma duhozwa hasi, kandi birashoboka. Ndagusaba kubana nanjye mpaka dushoje iki kiganiro, kuko mfite byinshi nifuza kugusangiza. Urakoze. Muhanga witwa Julie Mergos, ufite degree muri psychology, yakuye muri Madrid University, kandi akaba afite doctorat muri education na psychology, yakuye muri Andrews University. Ikindi ni member wa British Psychology Society, kiyongeyeho afite professora, akaba n'umwanditsi w'ibitabo byinshi bitandukanye byibanda cyane cyane ku buzima bw'imitekerereze. Yavukiye muri Espagne, gusa ubu atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yatanze inama nyinshi z'uburyo twakwivumburamo ubushobozi buhishe muri twe, ko mu gitabo cye yanditse cyitwa Découvrir votre valeur, ingenekereje mu Kinyarwanda ni ukuvumbura ibyiza cyangwa indangagaciro twifitemo. Avuga ko abantu bose bakeneye kwigirira icyizere kugira ngo bashyikire ibyo bifuza. Gusa nubwo hari byinshi twifuza kuba twakora, imishinga myiza myinshi twumva turamutse tuyikoze yatwungura, byinshi twifuza gukora ariko bigahera mu ntekerezo zacu, uramutse uganirije buri umwe wasanga buri wese yifitemo plan y'ibyo yifuza gukora. Gusa ikibazo, ibyo byose byiza bihera muri twe, ntibijye ahagaragara. Ndibaza nti byaba biterwa n'iki? Dr. Julie Mergos aradufasha gusobanukirwa cyangwa se gusubiza iki kibazo. We yasanze impamvu nyamukuru itubera imbogamizi ari ukwiburira icyizere. Akaba ariyo mpamvu tugiye kwibanda ku mpamvu zituma icyizere twigirira gihungabana, impamvu tugira icyizere, impamvu twumva tutihagije, kandi nkomeje gushimira gukomeza kubana nanjye. Ariko mbere y'uko dukomeza, ubundi kwigirira icyizere bishatse kuvuga iki? Bishatse gusigura iki? Kwigirira icyizere ni uburyo twumva tunyuzwe n'abo turi bo, kandi tukanabasha kumenya ibyiza dufite. C'est le moment de nous apprécier nous-mêmes et de reconnaître nos valeurs. Ibyo tubisobanukirwa neza twifashishije uru rugero rwa Sylvie. Sylvie hari uko abandi bamubona muri ubu buryo bukurikira. Sylvie afite uburebure bwa 1.1 na 65 cm. Afite ibiro 70, afite mu maso heza, sante nziza, age moyenne, ikigero cy'ubwenge ari hejuru cyane, ni mwiza cyane mu mibare, agira amanota ya mbere, ntabwo agira amagambo menshi, gusa agira umutima mwiza. Uko niko abandi babona Sylvie. Gusa ariko Sylvie nawe yibona, yumva ko ateye ubute, abyibushye cyane, ahora yimefia, ntabwo yishimira ko yumva cyane imibare, yifuza ko yaba afite tare y'aba mode fashion. Uko Sylvie yifuza kuba yamera, Sylvie yifuza kwiyongeraho nibura 10 cm z'uburebure, kuba mwiza nk'abastari bakina filme, kugira nibura ubumenyi buringaniye mu mibare, kandi akaba nawe yaba umuntu ugira amagambo menshi, mbese ukunda gusakuza. Uko twabayeho, uko twakuze,
aho twavukiye, aho twarerewe, uburyo twarezwe, ibyo dukora n'ibindi n'ibindi bigira uruhare runini mu gutuma icyizere twigirira cyubaka cyangwa kigasenyuka. Ni iki se kiranga ko wowe cyangwa se njyewe twifitiye icyizere gike cyangwa se low esteem? Uhora wicira urubanza wumva ko ibi cyangwa birya utabikoze neza. Kabiri, wumva buri gihe uri hasi y'abandi. Gatatu, ukunda kuvuga inabi. Kane, uhora buri gihe wirengera ugaragaze ko uri mwiza. Jyeweho, jyeweho, uhora mu kanwa kawe. Gatanu, ugira iyo bita negative feelings, intekerezo zitari nziza. Gatandatu, ugira umubano utari mwiza hagati na bagenzi bawe ndetse n'ab'iwanyu. Karindwi, fearing of trying cyangwa se utinya kuwagira gukora ibintu bishya. Umunane, ukunda kugira ibitekerezo bitari byiza muri wowe, fearing of to be judged, utinya kunengwa. Icumi, ugira umurava muke mbese ucika intege vuba. Cumi na rimwe, ntabwo wiyitaho. Impamvu zitera imyitwarire twumvise hejuru. Iya mbere, kuba mu bwana bwawe warabaye kutishimye. Kabiri, kugira imyigire ikennye. Gatatu, kuba warabayeho ubuzima bugustresa. Kane, uburere buke. Gatanu, kuba ufite ibibazo by'uburwayi nka anxiety disorder na depression. Gusa byinshi mu bivuzwe hejuru harimo ibintsinda, kuko nawe bishobora kuba bigutsinda, kandi birashoboka ko twaba twarabaye victims ibitambo by'impamvu zivuzwe haruguru. Gusa reka ubutaha tuzarebere hamwe umuti, igisubizo cyatuma icyizere twigirira self esteem byacu byiyongera cyangwa se bikajya ku rwego ruri hejuru. Ndagushimye kandi nkurarikira kuzongera kubana nanjye ikindi gihe nk'iki. Ku yindi sabato, murakoze. Erega zahabu ntiba hejuru gutambutsa isitareho, ahubwo iba hasi ndetse ntihasi cyane, ibunwa kandi icukurwa n'abihambira, akaba ari bo igirira umumaro. Ndagushimiye, urakoze, urakarama. Imana iguhe umugisha. Ikiganiro Umuraho, Umuraho, Umuraho kumenya.